Igitabo cya Rusi igice cya mbere. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Elimeleki na Nawomi basuhukira i Mowabu. Mu minsi y'abacamanza inzara yateye mu gihugu. Nuko umugabo w'i Betelehemu y'i Buyuda asuhukira mu gihugu cy'i Mowabu, we n'umugore we n'abahungu be bombi. Uwo mugabo yitwaga Elimeleki, umugore we yitwaga Nawomi, n'abahungu be bombi, umwe yitwaga Mahaloni, undi yitwaga Kiliyoni. Bari Abanyefurata b'i Betelehemu y'i Buyuda. Bagera mu gihugu cy'i Mowabu baturayo. Elimeleki umugabo wa Nawomi arapfa, asigarana abahungu be bombi. Barongora Abamowabukazi, umwe yitwaga Orupa, undi yitwaga Rusi, bamarayo nk'imyaka 10. Maze Mahaloni na Kiliyoni bombi barapfa, uwo mugore yapfushije umugabo we n'abana be bombi. Bukeye ahagurukana n'abakazana be kugira ngo ave mu gihugu cy'i Mowabu asubire iwabo, kuko yari yumviye mu gihugu cy'i Mowabu yuko Uwiteka yagendereye ubwoko bwe akabaha ibyo kurya. Ava aho yari ari hamwe n'abakazana be bombi, aboneza insura isubira mu gihugu cya Yuda. Nawomi abwira abakazana bati, nimugende musubire mu mazu ya ba nyoko, Uwiteka abagirire neza nk'uko mwayigiriye ba nyakwigendera nanjye. Uwiteka abahe mwembi kubona ubuhukiro mu mazu y'abagabo banyu. Arabasoma batera hejuru bararira. Baramusubiza bati, oya ahubwo tuzasubirana nawe mu bwoko bwanyu. Nawomi arababwira ati, bakobwa banjye nimusubireyo, ni iki kibashakisha kujyana nanjye? Hari abandi bana mfite mu nda ngo bazabe abagabo banyu? Bakobwa banjye nimwigendere, musubireyo, kuko ndenze urucyuriro. Navuga nti ndabyiringiye, ndetse naho nabona umugabo iri joro nkazabyara abahungu, ibyo byatuma mubarindira kugeza aho bazakurira, ibyo byatuma mudashaka abagabo. Bye kuba bityo bakobwa banjye, kuko mbababarira cyane. Erega Uwiteka yabanguriye ukuboko kundwanya. Barongera batera hejuru bararira. Orupa asoma nyirabukwe, Rusi bamubaha akaramata. Nawomi aravuga ati, mukamugabo wanyu asubiye mu bwoko bwabo no ku Mana ye, nawe usubireyo ukurikire mukamugabo wanyu. Rusi aramusubiza ati, winyinginga kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira, kuko aho uzajya ariho nzajya, kandi aho uzarara ariho nzarara. Ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye, Imana yawe niyo izaba Imana yanjye. Aho uzagwa bahampambe, nihagira ikizantandukanya nawe atari urupfu, Uwiteka azabimpore ndetse bikabije. Abonye yuko amaramaje kujyana nawe, arorera kubimubwira. Nuko bombi barajyana bagera i Betelehemu. Bagezeyo abo mu mudugudu bose bahagarikwa imitima nabo. Abagore barabazanya bati, uyu ni Nawomi se? Arabasubiza ati, ntimukanyite Nawomi, ahubwo mujye munyita Mara, kuko Uwiteka yangiriye ibisharira cyane. Navuye ino nuzuye, Uwiteka angaruye iwacu nareyereye. Munyitira iki Nawomi? Ubwo Uwiteka yanshinje, Ishobora byose yambabaje. Nuko Nawomi agarukana na Rusi Umumowabukazi, umukazana we, baturutse mu gihugu cy'i Mowabu, bagera i Betelehemu batangiye gusarura sayiri. Isomo dukura muri iki gice cya mbere cya Rusi ni urukundo, urukundo rwitanga, urukundo rutirebaho. Uyu mubyeyi Nawomi yahagurutse mu gihugu cye yuzuye, ari kumwe n'umugabo we n'abana be. Bageze mu gihugu cy'i Mowabu, abana be n'umugabo we bose barapfa, asigarana n'abakazana be. Igihe kiza kugera ashaka gusubira mu gihugu cy'iwabo, asezerera abakazana be, ariko abakazana be banga kumureka, bashaka kugendana nawe. Ariko igihe kiza kugera uwitwa Orupa we afata umwanzuro wo kumureka. Nawomi aravuga ati, ngenda gumana nawe. Yemera kugendana nawe, yemera kubana nawe. Mu gihe uyu mubyeyi yiyumvaga nk'ufite isoni n'ikimwaro, kuko yari asubiye mu gihugu cy'iwabo ntacyo ajyanye, nta mugabo, nta mwana, nta mwuzukuru, yumvaga afite ikimwaro, kuko yabwiye abandi babyeyi ati, ntimukongere kunyita Nawomi mukunda, ahubwo munyite Mara. Mara bisobanura ngo umuntu Ushaririwe, ibintu bishaririye. Nuko Nawomi, Rusi yemera kugendana na nyirabukwe, yemera no kugumana nawe, bagera mu gihugu inzara y'i Betelehemu iminsi ishize, ngo cyari mu gihe cy'isarura. Rero natwe twige kugira urukundo rwo gukunda, no mu gihe umuntu adakunditse, mu gihe umuntu yakokotseho amashami, mu gihe umuntu adafite uburyo, adafite n'ukundi kuntu yakwigenza, twige kugumana urukundo nyarukundo, dukundane urukundo ruvuye ku mutima bitarimo uburyarya. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane.